Sinzi ukuntu babigenje, niba bagize, dore urugi barukuye, dore ubu barukuye. Napfuye gushyiramo ingufuri ngo nze gufashaho, none mvuye mu murima sindagera, ariko Mana we! Bozize Francois Hollande niko nitwa. Yego Mana yanjye. Turi Rukumberi, tugeze i Kibungo. Ahangaha ni mu karere ka Ngoma, umurenge wa Rukumberi. Nka Bozize TV dusuye umukecuru watubwiye amazina ye. Nyirakivura Makurata. Nyirakivura Makurata. Banyibye kabiri kose bikurikirana. Uyu mukecuru baramwibye, baramuzengereje, afite abajura bagaterera nzamba. Mana we, biragoye, birakaze no kubyumva. Uyu ngubu ngo ni inshuro kangahe bamwibye? Agiye kutuganiriza, atwereke ukuntu byatangiye, ubujura bwamukorewe ni nk'ihohoterwa, atubwire ku manywa y'ihangu ukuntu bamwibye bakamweza, bamutwaye batiri, bamutwara igare, bamutwaye imyaka, bamutwaye amafaranga. Umukecuru arababaje cyane rwose. Ushaka kumutera inkunga wamutera inkunga. Reka tuganirize. Nge Bozize Francois Hollande niko nitwa, nkorera kuri Twitter Bozize TV. Ushaka kora subscribe. Bambabarire, bampe akabatiri. Batwaye batiri? Yee, bayitwaye. Batiri murasire? Yee. Yego, ikindi nyuma batwaye ni iki? Batwaye batiri, batwaye amatuka. Ngwino nkujyane mu nzu, uramfotorera hanze. Ubwo twari i Kigali, twakiriye inkuru y'akababaro yabereye mu murenge wa Rukumberi, akagari ka Ntovi, umudugudu w'Iyantende. Niyo mpamvu umukecuru Nyirakivura agiye kudutembereza inzu yose, akatwereka ukuntu bamwibye. Mu by'ukuri amadirisha ararangaye, inzu bayisenye, bakuyemo batiri, bakuramo imyaka, Imyenda, amafaranga, byose. Imyenda. Arakomeza atubwira. Kuko ngo ngomba kubaho. Mukecuru, mu nzu ngo byaho bimeze bite? Tugiye bageze mu nzu turebe ukuntu bimeze. Ndaje nkwereke. Aha hari ingufuri. Hano hari hafunze. Ingufuri zanjye zo bazisize, sinzi noneho naho nazitaye. Dore ngiyo hasi, ngiyo. Ingufuri yari Dore hariya, ahangaha hari hafunze. Dore ngiyo napfuye gufungaho ngo noneho baze kureba wenda ntibongere kwinjira. Ngwino nawe ngwino. Dore hari aho bashenye, bari gukuraho iyi ngufuri. Dore ngiyi intuze birahagaze. Dore ngwino nkwereke. Dore igitanda aho cyari gishasheho intuze, amashuka nari narameshe ejo bundi. Dore intuze, ikintu cy'igisharupe n'imyenda ibiri nari naraguze ejo bundi ngo ndifashishe, byari bimanitse aho, byose bajyanye n'ibyari bishashe ku gitanda. Nta kintu nasigaranye, nta na kimwe rwose. Witonde urebe, nta na kimwe. Dore rero batire we yariye, dore ngiyi. Bakira iri ahangaha. Dore ngiyi imigozi yayo, dore ngiyi imigozi, dore ngiyi rori, dore ibikosi babijyanye, ibikosi babijyanye da. Dore hariho agakosi kamwe konyine, ibikosi babitwaye nabyo. Ibikosi ubwo ni amacagi? Nibyo bya bindi dutagingiye. Imigozi y'amacagi cyangwa amatelefone n'amaradiyo n'amabati. Nibyo nacagingaga ku idirishya, umuriro ugiye nkacaginga n'idirishya bari barampaye. Dore ngibi aho byari biri, dore ngaha. Ahangaha harateretse batiri. Ni batiri, niho ibi byabaga hejuru ya batiri. Ubwo bari bamaze iminsi bantwaye ibitenge bitatu, imipira ibiri, ijipo yaguze 4000, ibishyimbo ikiro 19, matora yaguze 50. Mwana wa, dore amashuka yayo ngayo, noneho niyo babashije gusiga. Ni ukuri nsigaye jyenyine, uri kumbona nawe, uri kumbona uburiri basasuye, ni uku nyine nsigaye. Mukecuru, mbere yuko televiziyo yetu bita Bozize TV igusura, ariko twumvaga inkuru ngo n'inzu ngo ushobora kutayisubiramo, ngo bakwibye, ngo ni ubujura, kandi ngo ntabwo ari ubwa mbere bubaye. Mukecuru, mbwa bangahe bakwiba? Ubu ni ubwa kabiri. Noneho bibye mu gitondo ngiye ku isambu, nibwo banyibye. Banyibye mu kwa munani ejo bundi. None barongera babonye nguze imyenda ndi kugendamo nyambaye, baraza nanone bariba. Mukecuru, abantu bakwiba waba ubazi, waba ubakeka ngo inzego z'ubutabera uhabwe ubutabera, wenda bakurikiranwe, byibura tubakurikirane, dushake ukuntu bakurikiranwa ibyo bisambo bikubye kabiri kose. None se njye icyo mvuga, umuntu washoriye yaza akamenya kwanjye ibirimo. Ubwo shori ni muri wa mudugudu wari hakurya hariya hanze? Ye, ni hanze. Uriya mudugudu wo hanze ntabwo bamenya ikintu kiri mu nzu yawe. Ye, noneho kandi mvuye ku isambu kwibwa, nasanze hariya ariho hamenwe, ku irembo barahakinga. Umuntu wakwibye aho ntabwo yaba yagucunze? Nagiye mbona hano hose yagiye ahamenagura. Reba rwose, reba mwana, reba. Uru rugi nirwo rwari rudakinze, ariko izindi nzugi zose zari zikinze. Bamennye aha, dore nturebe ibinonko, bamennye aha barwana narwo, bagira Imana babona uko bishe ingufuri, ntabwo nakumenya. Bongeye se barakwiba? Yababa we mukamwe, noneho ngwino urebe mwana, inzu ndayiraramo. Inshuti n'abavandimwe, abaturanyi baje gutabara, baje kureba ukuntu umukecuru Nyirakivura yibwe. Ni ukuri birababaje, birababaje. Ni ukumwiba umunsi ku munsi, ngo ejo bundi mu kwa munani nabwo umukecuru yari yibwe. Dore uko basenyeye, uko nakwerekaga ngo ndimo ndafunga, noneho ndaje mvuye mu isambusa, noneho n'ibyo niyorosaga babitwaye, n'ibyari bishashe ku gitanda babitwaye. None se mukanga, ubu ndarara muri iyi nzu ni ba matora se? Umukecuru ngo iyi nzu kuyiraramo kuri we ngo biramugoye, nta kintu bamusigiye. Bamutwaye matera, bamutwara batiriri, bamutwara cagi, bamutwara imigozi, bamutwara ibishyimbo, bamutwara amafaranga, bamutwara ibintu byinshi, bamwiciye inzu, bamusenyera amadirisha, bamusenyera inzugi. Mu by'ukuri ingufuri zishwe, ibintu byose, umukecuru arababajwe rwose. Hapfuye ingufuri ebyiri, bava hariya bagera aho. Umukecuru yafunze, ahubwo yajyaga mu murima n'abajura nabo ngo batarabakure cyane, ngo abajura bamwibye ngo ntabwo arakeka ko ngo batarabakure. Mu by'ukuri ngo nibwo nabo bahitaga bamusura, mbese ngo akimara kugenda abajura bahise birara mu nzu ye baramusura. Abaturage, abaturanyi, inshuti, abavandimwe bumiwe ni ubujura bw'indengakamere bukorerwa uyu mukecuru Nyirakivura. Mu by'ukuri atuye mu mudugudu, ni ahantu hatuwe n'abantu urugo ku rundi, ariko ukuntu baje ku manywa y'ihango bakigabiza inzu ye bakamwiba ni ikibazo gikomeye cyane. Kandi ngo si ubwa mbere, si n'ubwa kabiri, ndetse we ubwe ku giti cye ngo n'umuntu wa kure ntago yaza ngo aze kumwiba. Arabishingira abaturanyi be ba hafi, ngo nibo baba bazi ubujura bwe, nibo bazi uko akinga, nibo bazi aho aba, nibo bazi uko arara, nibo bazi n'imyenda ngo yaguze ngo mishyashya ngo bamutwaye. Cya gikuvurure nacyo bakijyanye. Mbwira ukuntu nongera kubaho. Imbere y'ibyuma mpuzamahanga bya Bozize TV, umukecuru ari kubaza ati ese ni gute arongera kubaho? Ndaryama mu kizima se, kureba imigozi, noneho n'amacage yose bayajyanye, hasigaye icage imwe yonyine, ubundi yari ane. Batiri nayo ubwo nyine bacomokoye, ubusa ndavuga ngo ntibari bwurire, noneho nijoro bakajya gutwara uriya murasi.